Ako mbona rurimo rurirukanka, rurimo rurajya he? Ubu nawe mukarushango kavuga ibere rurimo gasakira bote umwanya ngo ibi byiyembe byahita byanuzamo inyundo. Utekereza yuko nari ndi kwirukanka ntafite ahantu ngiye, wa muginga we? Ukabana umusara hakiri ku manywa. Ubu se ushatse kuvuga ko ugiye? Ubundi se uvuye? Ukavuga amabuno ya mukarushango kavuga ibere rurimo gasakira bote umwanya ngo ibi byiyembe byahita byanuzamo inyundo. Utekereza ko ntari mfite ahantu ngiye, wa muginga? Ariko uzi ibibazo we mpuye nabyo? Uri kwivugisha ngo ndi kwirukanka ndimbura amabuye n'imisozi yose. Uzi ibibazo mpuye nabyo? Sha, byihorere, nta makuru ubu. Kumiro ni korosi rya Rwamara, wa mugani wa Kanyabuganda. Ugize ngo Ushatse kuvuga ko uhuye n'ibihe bibazo se? Sha, nta makuru ufite wowe. Uzi ibibazo umuntu aba ahuye nabyo wowe? Gira inkuru n'umunwa wo kuzibara. Ngaho mbwira rero, wafashe ku ngufu se mwana? Wariye icyana se age? Sha, byihorere, urarara bimeze nk'ibyapa biranga amazu. Uzi ibibazo we mba mpuye nabyo? Nimba no gufata umwana ku ngufu. Ubwo se icyaha wakoze ni iki? Wacukuye banki? Ugize ngo iki? Nase utekereza yuko ibyo ngibyo ari bya bikomeye byonyine bibaho? Hari icyaha nakoze man, kandi byihorere, bashobora no kukimfungira. Wigize porofeseri se muri rakasa? Ako se ntuzane ibintu by'umunwa wawe ukavugisha amaguru ibirenge ya muginga. Ugambaniye igihugu? Sha, namba n'ibyo ngibyo byo kugambana igihugu bishobora kugufunga bikabyihorera, bigahita bibaho, bikagufunga nk'imyaka 2. Ngaho rero mbwira icyo wabaye byawe uko byagenze rero, ureke kugumya kunsakuriza ubundi. Sha, byihorera, kumira n'umusozi w'ifundo, byihorera ibintu byambayeho hisha umuntu. Utaka mitereza icyuma cyose gifite ururabyo bagerwa imishinga gukorwa bagenerwa amagara kikakwirwa. Wishe umuntu mwana? Si wowe uri gutangazwa n'iki man? Nishe umuntu ariko ntabwo nabishakaga. Wakoresheje iki mwica? Sha, byihorere man, nagize gutya nteze imbeba. Ugize ngo iki? Umushuti wanjye aza kunsura, ubwo nyine banyweye kuri ya mazi nategesheje imbeba, ahita ntanguka nyine. Gusa urabyicuza ko wishe umuntu? Sha, wakoze ibintu biri byo man, ntukajye ugira ikibazo. Ubwo se wabyicuza? Sha, nakoze ibintu biri byo n'ubundi, nta kinangwe, n'ubundi abapfuye nta icyo yabarushaga, nta ntango uriya mwihorere. Ntabwo ubyicuza? Reka reka, ntabwo byicuza. Ntabwo ubyicuza koko? Reka reka, njye ntabwo nabyicuza kuba nishuri ya muntu. Afande, dore yishe umuntu kandi ngo ntabwo abyicuza. Byicuza njye biriya bintu byicuza? Ugize ngo iki? It was at this moment he knew. Halo, He fucked up. Ni komanda muri kuvugana. Ndashaka yuko aka kanya mutegura ifuso 400 n'indi imwe yuzuye grenade. Izo zindi 400 muzuzuze inkoni. Na nimugeze aho ngaho mukubita inkoni 400 zo kunda. Mutegure n'indi fuso yuzuye abapolisi n'abasirikare bose bavanze. Muzinzanire none ahanga mpagaze ko ntabwo yancika. Ugize ngo Ndashaka yuko akigera aho mutegure na dosi iri y'imyaka 600. None ahangaha yego ndabategereje iminota 3 mwohereze n'indege. Ugize ngo Kuna umuntu ararenze. Wishe umuntu man.